Ako mama, ibyo wigira byose. Ubu uribuka neza ko igihe cyo kwishyura cyarenze amaze kureka ngaho iminsi 6 yose. Uzi kunyumbije noneho fani. None sibyo ushaka ko duhinga nibyo biri bwishyure. Mama, ntago ari byo byakwishyura ariko noneho ubutaha byatuma wishyurira igihe bikagusayidi. Ibyo byihorere. Sinkubwira ngo uhamagarura mukobwa umuhozaze ashaka umukiriya wiriye arashatuyigurisha. Ntago wabyanze, ntiwananyimye na nomero ze. Ako ubundi genza yankomeza nisebya ku nshuti zanjye, uzikoresha ukanga no kuzishyura, ubwo se ngiye biba bimariye iki? Si ukugenda bavuga ngo ni ukubabona ko ibihagararo gusa. Ngaho igarike nzaba ndeba. Tuzarebe ko iyi nzu ya Shopark itazaba yayigurukanye, nzarebe ko uzajya gucumbika kuri izo nshuti zawe uba wishingikirijeho. Mbese banki izaba iyijyana iyijyana hehera? Kufite inshuti mwaye muserebura. Mwanyweye amafaranga arenga 180,000 aho kubundi buri uratekereza ubundi naya batwankwere ko numva wabigise intambara ntagara yanjye none si kibazo cy'amafaranga rwose nana yamaritse nta kibazo mfite nta nubwo ngomba kugira ikibazo cy'ukora ngo banking izagurukana inzu ijyana he mama ubana n'abakire ndibaza ko abantu bose mwankwere ari amafaranga ego komana ahubwo nsigaye mfite icyizere umva nkubwire fani bare nabo twajyaga dusanye ntitwabura kudasangira urumva urumva hari ikibazo mfite mama rwose ntakibazo tugomba gusangira kuko bare n'ubundi na byose twarasangiraga ukica ariko ankwera amafaranga kuri yariga bagirutse akaguruka kandi nta n'umutanga igitekerezo kizima ese buri ejo uzabirukira aho ubundi wa mukobwa urambaze iki wahamagaye uriya mukobwa akaza cyangwa ukabireka ubundi urashaka iki ndahamagara utishyura se ngo bigenze bigende bigishyura nimba use ubundi muhoza wari kugomboka muha amafaranga yiwe yari yakoreye wumvise aya ngibyo buri ugasigara wishyura n'ubu ngubu iyo mwishyura ese ubundi n'abandi basanzwe bamwishyura cyangwa nuko ari gero batamwishyura se sibyo inda yananiye wagiye ntuzongere kubanga inda yarananiye ntuzongere ntasoni utongera kumwita urwo rushye No, umwihorere hamagara cyangwa ubwira aba boss bagenzi bakugurize bisa n'ibyo uzagiye guma mu mpagarara umusabye kuri bagenzi bange hejuru y'ikizi bago ariko wazagiye ukajya kubaho basi 40 iyo umwe ya 30 kamana 50 byiza urangegeka kumwishyura ariko ubundi yakoze umva mama nanjye niyo mpamvu mwazi nkaga mbi nkabihora mbareba ni ibintu byose mwampaga nkabyanga utagira ngo hari urukundo rwari rurimo ubwo naho nawe ngo wakoze akazi ariko rwose none se ubundi kwanze kuzinywa ukaba wigize igufa wigagaje byakumariye iki ubwo se ahubwo izo wanze kunywa zasubiye muri depo basi se mama ko wazinyweye ugahita ujya kuryama ndibaza ko zanagushizemo ubu se sasita nta n'ubwo uri bunyaka ibiryo mese mbere ubwo arantu ngiye kujya nizere ko se Jacob ataza guhinguka mwahanga mese uko bizasanzwe aza hano yanaza nawe sahaga we yahaje yari afite uburenganzira mbese iminsi yose maze ngaha wamusanga hano ngiye kwanamuhamagara nawe se ubundi bose mwagiye kubonana ari uko ntari haraze ko hari iwanjye
Nene se ubundi gunda wampaye. Nene se ubundi sanga utajya ku kazi ndoga kugahansanga rusanga cyangwa ari kintu kimubona cyane. Nese kuba ari wawe bivuze yuko hinjira abantu badafite uburenganzira. Oya ariko nuko nyine se nigusobanuye ari. Kwako ndabanyiruka inyuma nashirutse yahageze. Azi. Cyabaye nawe. Ariko nabwiye ngo byararangiye. Byarangiye se simaze igihe simaze ngapi kwiga ko byarangiye. Uragira ikibazo kamwe yangiza ikibazo ufite deni rya miliyoni eshatu mwaguherezwe nkajya n'ubundi ntumbi nanyuzwe ariko iyo mbara nyuzwe se mba ndi hano rwabaye nk'imodoka batwara inshuro nka zingahe ikonoza ikonoza nawe ngatangira kuzajya umwa cyane nakubwiye mu gihe ndanyuzwe niba iyo mba naranyuzwe mba naragumye mu buryo wanjye ariko naje hano uraze mbere njye ntabwo umuntu mpa agaciro njye ntabwo agaciro urumva nimba nshobora kuba wambura ikibazo cyane nkacyumva ariko njye nakubwira icyanya ntucyumva kiba ari ikibazo ariko se ibyo bintu uzabinyurira ubuzima bwacu bwose ntabwo ushobora gutuza ngo twubake neza utiwunyurira buri munsi ibyaje ko bibyaje wowe ntabwo ukosa cyangwa se wowe ntabwo birakubaho ku buryo umuntu aguha agaciro wowe n'umuhe n'ibyo yaguhaye ndimpa agaciro rega ibiriho biravugwa neza bashobora kumbwira ko ushaka guhorera abo ngabo n'imyaka agaciro niba baba bagutumye se ariko ntacyo katubireke sibyo reka tugire hanze tubireke birangire noneho dutangire ubundi bushyashya ntacyo niba ushaka ko tudutangira bushyashya turabikora ariko kuba ko hari ahantu nshaka kugeraho gatoya ngiye kurusubire mu rugo ariko ni ukuvuga ngo nzagenda rero kumaze gusama byibura ubundi impamvu tuba tworoshye ibintu ni uko dupanga kubyara wenda twese tukavuga ati reka tube tuzi tubaye twiyubake ko nta muntu wapfa gusiga mucyo gushobora gusasanga nzagenda jacob akayinjiza ushaka yantanze umushi nta kibazo ntakizwe ibyo ushaka byose ariko mbere yuko ugenda uransigira amafaranga nyine atubutse nzasiga kugutera inda bihuriye no kuba ngomba guha amafaranga ubu ngubu nta mafaranga mfite kuri nawe usigaye make yo kurya ibintu nkazabikora naje rega mba naho ngiye gushaka amafaranga none se bihuriye hehe urumva nyine uzagenda ukagenda ukansiga aho ngaho nta mafaranga nse ngiye guhera nk'amahembe yahuye nyine iyo minsi uzaba ukiriyo uzameza yo se wumva nk'amafaranga yamwe yagusigira mu 200 ubuze niba nzagenda nkamara nk'icyumweru ubwo nkamara imishinga yawe reka hano ntabwo hari ibintu ugomba kuhabura urabona yuko hari ugomba kuhashyira ugomba kugura urabona yuko aha ngaha biragaragara ariko uba umusore hatabona n'umugore hano ese warese tukagurisha iriya nzu yawe se ukaza n'ubundi ukibera nk'iki nk'iki tuzayikenera iriya nzu tuyikenera mu bikize ese ni inzu nziza tutashyiramo amapange tukumva gushaka ko twayiguje amafaranga tukayarwa none se nyine ni kuki uba uzi kujira aho ikimwereye wahuye mbese ibyo si imbere byose ni ikintu twagomba gukorwa mbese hagomba gukorwa aha ngaha ko n'ubundi ukagira na sitoke duha ubuce duce duce ese ubundi ugiye nta igihe nakumvaga wani nakumvaga nyine niyo mpamvu ki dutaye umwuka w'ubusa tuvuga ku bintu umwuka w'ubusa si wo ubu ngubu gusa wari ukubishyura ni ubu ubusa nyine hari urupapuro rurimo ibyo by'akamaro utari inzu ibyo byose si akamaro kari kamaro se kandi wabeshya nakubeshya iki se mbanze nkurebe nimba ubyemera none se ubundi hari umuntu wari wabona ujya muri egizamu atagize utabanje kwiga ngiye mbese ni kubyanga kujya gukora ntabwo ni kubyanga rwose ariko wari umva se amafaranga yarabaye ikibazo mbese ni gusigarira aho ngaho oya amafaranga rero ajya kuzaduteranya iki ukuntu amafaranga kugeza aho ngaho ku buryo wumva ko utasigara ajya umwe umuntu agusigiye nk'ibihumbi nka veni ukaba ubikoresha mu minsi cyangwa itatu ukabara nyine iki si cyo kibazo cyo kugura nsigira veni cyangwa amagana ikibazo ni uko kugenda kwawe byari bigiye kuma nyine umwanya urige nyine uhaje gukora iyo nzu udahari nyine tutabisikana mu nzu ukazasanga byose bikoze bimeze neza hasa neza dufite na sitoke hari umuti w'amenyo pe ntuse sibyo nta kibazo sitoke se sitoke y'iki yibitse tujya kuri butike akantu kose butike hari igihe se twari twatanga tugataha tutatahanye ibiryo by'igihe kandi ibintu tuzahoramo tugomba kugira sitoke irimo ibintu byose imiceri n'ibiki n'ibirayi ibitoki n'ibyo nyine none se
Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es Musaza wanjye ni w'agaciro ku buzima bwanjye urumva ngiye ndamuhamagarira mu nzira ahantu hose ngiye ndamuvugishiriza mu nzira urumva ibyo ntibishoboka mama sare kibazo ngomba kumuhamagara nice ahantu numva ntuje umva nta bintu biri ku stress urumva none se ngiye ngo turi murango ndenye ndamuhamagara musaza wanjye mu nzira urumva ibyo ntibishoboka mama ariko sare urabona ireka nkubwire urabona ira cooperative ni yahindi tujya iduhi bitoki kandi none urabona haba harimo ibibazo byinshi ariko buryo hari ibintu nagashubije ibi Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si ariko nyine tugende hari cyose muragenda muvugana nawe arega bira bintu ningira akamaro inama ni ngombwa ngo tujyane mama ariko urabona tugomba gukora iri inama tukayijyamo none se mama ari amafaranga twararanye mu nzu twongeye kurarana mu nzu akangirika ubu ngubu byagenda bi ariko rero reka mbaze kubwire ari amafaranga ntaho ziko tuyafite kireka ndi twebwe twivuyemo akundi nta kibazo gihari rwose none se ubundi mama kumuhoza taratubwira ari sha Marcelina amafaranga tuzayigura twabaye tuyajyanye kuri banki nibo reka rero kugira ari amafaranga reka tuyihorire ubwo tugiye kujya mu nama urumva wasanga batubwira iby'inama twashaka tugasanga ari ukurangura ibitoki dusanga ari ukurangura ari amafaranga ntago twakwirwa tujya mu reka no kujya kuri banki babirambira bigoye twahita tuza tugafata ariya tugahita ahubwo tugira tukagira tukishyura ako kantu niko rwose ntago ninigeze nkatekereza mama ngiye arakana nshaka gukora nyine nagira ngo umpaye ku mafaranga makeye Naiki. Mama nyine ndashaka kududesha ikanzu nziza nyine imeze neza. Yawe data we. Ibyo se nibyo mbaza? Ahubwo bakaba yarangije no kwigeza ku mutaye. Byase mbaza narinzi ko arayo kujya gusandaguza upfusha ubusa. Aho nayo kujya kududesha umwenda ntabwo nayo mama nayo kujya kududesha nyine umwenda wo kwambara. Wese urabona ndi umuntu wo kujya gusandaguza amafaranga uko niboneye mama. Kandi none nago nari kujya nago nari gufata ku mafaranga nabanje kugusaba uburenganzira mama oya gende uyafate ndayaguha rwose nta kibazo kandi aho ari nawe urayahabizi ugende uyafate ugiye udodesha ikanzu akudodesha ikanzu nziza ikubereye mama urabizi ko nta dudesha imyenda inyambitse ubusa rwose oya rya ni ntago gihesha imana icyubahiro oya ngomba kudodesha ikanzu nziza imbereye sibyo ku buryo wenda na musaza wanjye umunsi twahoye nyamba yazavuga yuko Nini ibintu bimeze neza. Eh, dushimisha ababyeyi. Mama nawe. Eh, Imana yaradukoreye nuko uri mama nta kintu Imana itigeze ikora byose yarabiduhaye. Rero hari abana batabarwa, bamara gutabarwa kibagirwaho bavuye, bagatangira bakambara ubusa. Reka. Kandi Imana ari yabahaye imyenda ngo bambare neza, ibaha amafaranga ngo bayakore, bagatangira bakayapfusha ubusa, bakambara ubusa mu muhanda, bakajya no mu ngeso zitari nziza. Imana ihitira irarakara burya. Mama yera ibyo ngibyo ntago nabikora. Utangira kubwiraga gihesha ibyo yambara ibintu yahesheje Imana icyubahiro. Sibyo. Uretse kwifatira uko bishaki. Ariko reka rero mbanze nkubwire n'ikindi kintu. Wowe hamagara musaza wawe hano nta kibazo gihari none dukomeza urugendo tugende umva mama ibyo nibyo nanze uragira ngo se muhamagarire hano mu nzu Il y a un dollar de backing. Vas-y.
So, ara kabazo twatwaye muri systeme ndumva nazanye n'amadokuma hano. Ufite akabazo kuko muri kwishyura mutinze. Kandi kirangura bibona hano. Angaha urabona nkangaha ubushize mwishyuriraga igihe. Buri minsi itatu nabaga mutugeze. Ndabizi. Ahangaha aha hariho agakato. Ni naho mutishyuye. On a commencé à faire des choses qui muri bine mutishyura qui akabazo kandi qui sont nka banki qui sont très ibintu qui sont très kuwundi qui sont très importantes, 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 qui Je ne sais pas si tu as un franga. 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 Kuko hari akabazo katugonze muri iyi minsi tugira imana tubona amafaranga turishyura ubu ngubu hari nzi y'iminsi umunani ubwo rero so noneho izi dokima narenzanye ebyiri harimo ubwo ngomba kujya aho ngomba kugusigira byose kubereka n'abo mu rugo kuko urumva ko ari ikibazo iminsi mumaze ntabwo yari wabwira n'umuntu ngo babyumve Bere kwa kwetu mukoze wa dollar load banking ya jizanga. Nesubundi, nakomeje kugora. Ibibazo nakubaza ni byinshi ndetse nako bisubiza rimwe byose. Ababyeyi babari ngo ubamamagare tuvugane uko ibyo byakoro. Okay mama. Mama ndibaza hari ahantu agiye ariko ntago ari kure. Ibyo ari byose naramuhamagara akaza mukavugana rwose nta kibazo. Kuko subundi we nk'umwana mu rugo iyo urebye neza urabona hano kumwishyurira igihe ubu mumaze kurenza ibintu bitatu byose uko nabikubwiye uko biri kose hari amakuru bafite kuri iki kibazo wadusobanura uyu urebye mbese nk'umwana muri urugo ubona ari ikihe kibazo cyabagiha ariko nibyo nabasobanuriye ibyo bihembwe bitatu uvuga ntabwo ndi kubyumva kereka nimba urupapuro rwarasohotse mbere y'uko twishyura kuko nzi neza ko mama yishyuye amezi abiri yishyuriye rimwe ubwo rero sinzi uko mwaba mwarabigendeye rwarasohotse mbere y'uko twishyura ariko ibindi bibazo uri kumbaza mama naza arabikwibwira so birashoboka ko mwaba mwarishyuye urupapuro narusohoye mu minsi ishize ngeze ahansanga ni muhari ariko jyewe nk'intumwa nk'umukozi wa dollar load banking mba ngomba kubageraho igihe ku kindi ntabwo ko naje mbabure byatuma ntagaruka niyo mpamvu nari ngarutse ubwo rero niba mwarishyuye ntacyo ndaza kujya kure ariko urumva ko n'iminsi umunani ari myinshi nta kibazo nyine muratwihanganira mu minsi umunani irenzeho ariko buriya nyine mama nanasi arabasobanurira nyine none se nta kibazo rero ubwo urabona mama urihangana umutegereje nawe ntagatinda nawe ndagerageza buryo cyo muhamagare mubwire abantu nta kibazo ariko ahantu hanyu bazabona akavumbi ukuntu uzona hano ari mu itaka Rero ko tubaye iriya nguzanyo twari twasigaranye igipapuro cy'ubutaka ndumva niba ntacyo bagenaza ikopi yacyo bw'iki kuva kiri hano urakibona aha ngaha iki gipapuro ubu dufite uburenganzira bwo kuba twaza tugashyira mu cyamunara ibintu byanyu twafatiriye kugira ngo banki ibagurize iyo mubashije kwigurishiriza mwebwe ubwanyu bya bintu byari byatanzwemo ingwate mukatwishyura nta kibazo ariko twiyo tuhageze nitwe tuba tubifiteho uburenganzira tugomba kugurisha
kujya ubwishyu buboneke gusa none si ko nzi neza ko muri cyamura nara iyo ugiye mu bya cyamura batanga amafaranga makeya ubwo bigenda bite ura rero byamunara byose cyo bitanga makeya kuretse ko rimena yo gukunda kubaho wowe nyirubwite ugomba kuburaho kesho babahari sibyo natwe duhari none tugurishije ikintu cyawe que du courant maya, à vous chaque coup, vous changez votre attitude. Nous le jeudi, bah, on va vous toucher. Après, on va regarder tout. Vous pouvez réussir, vous gérer, gérer un moment tard. C'est bien. Le fait que tu bah, tu gères à gâcher le moment où j'ai coupé là. Vicieux, ma frère, y a ma frère vicieux. Est-ce que du courant maya, tu as signé, Andy a signé, tu as gouré. Hanga, ne pouvons pas vous aimer. Zina, nous sommes mon gars, on est quoi, Pete? Baba, on gère Pete. Oui, non, tu es mon rugueux, mon chouraku, gurisha. Angira, vous venez de jouer ma carrière, de l'homme que vous avez, de mon chiste, de la canne, de la canne, ambira ko washatse none se niyo naba narashatse ngundo kurambaza iki ibyo byo byari bikuzanye akomeri ubwo urumva ibyo bintu bitandeba wowe na professor ngo mwana ashakanye muwe muryo wa amafaranga yanyu aye amafaranga byo ni byizange byiri iyo ne byiri zawe miyone byize wamuhaye miyone byiri nari imari uzi ariko ntabwo urabizi kireka nimba utabyemera ko amfite amafaranga yanyu miliyoni ebyiri atari yanyu kuba yagufite se wirengeje ko yagusubije amafaranga ukayaha nisojya ngo bigende bitwoye yaguhaye urayanga arayagumana nyine wasaga nayo turyoshye nyine nese ntabwo ubizi ko byagenze ntabwo iyo gahunda yose ukuntu yose yagenze ntabwo ubizi nyine ndabizi kuko nanjye nange waguhaye deal urumva ariko ntabwo yitwaye nabi ntabwo yitwaye ko bikwiye bituma nyine deal nangira kugukuramo gake gake ko niyo mpamvu ubona nyine nagiye kuyaryo kuko nyine nayanga ahubwo wari ufite umugambi kuva kare ukamenye gahunda zanjye zose kandi ufite gahunda na professor kandi narabikubwiye ariko urimo uranshingaho gutyoje amemeza ebyiri miliyoni zawe ebyiri ziruta miliyoni eshatu zanjye mbitse nyine ufite urazifite ngaho nyine uzajya kwa professor urumva umuhamagara umubwire uti mpa amafaranga yanjye akwishyure ubundi ujye gukomeza uvuga ngo miliyoni zawe urumva amafaranga ubu nakangisha abantu ibyo wari umuhamagara ese urumva nubundi ninjya kwishyuza nubundi ntabwo ariwe nzishyuza kuko professor niyo mpamvu rero nawe nta burenganzira bwo kumbwira amafaranga yanjye ngo niyo urimo we na professor kuko ntabwo njye wayahawe icyo kibazo wakwiye kukibaza professor amafaranga se ntuyakunda amafaranga urayakunda ndabizi hari uyanga se hari uyanga se kuko nawe iyo uyanga ntabwo wemeye gukora deal ndabeshya akoze deal ariko nubundi wayikoreye iki wayikoreye amafaranga ahubwo ikibazo oya badusubiza wayikoreye iki wayikoreye iki yodi ukoreye amafaranga none se nyine urahera aho ngira ngo nkunda amafaranga wowe nayikunda nimba atari amafaranga wakunze diru wayijemo utenye akomere ubundi wambaye iki kumuhungu ahubwo wowe nsengera na professor bicemo neza urumva n'iriya nzu yanjye uhora uzamo uko ushaka ibizongera kuko nabyo byazanye umwako urumva ubundi tunayikodeshe tubeho neza nawe ukomeze n'ubuzima bwawe n'akazi kawe ubeho neza twese tubeho neza twese tubiprofite yakomere ubundi wowe ubigenza ute ubu wibagije amarira warize professor yaragutaye warataye umutwe warasaze anose duhuriye ari ukumbwira ukuntu mbese washize utajya usinasinzira none se niyagarutse nyine yaragiye aragaruka kandi ndetse ndanagushima urumva ndanagushima ejo ngire ngo n'amafaranga y'ishimwe cyangwa ituro ibyo wakoze ndabigushimira rwose naho ubundi niyo yagenda nkagaruka nawe ukanyanga ntajya n'ahandi akomere uzajarajara kugeza ryari ko professor wamuretse kuko ukaza tugakomeza umubano wacu tukijyana ariko se njye nzabikubwira kangahe koko wowe koko jako nzabikubwira kangahe narakubwira ati nimushaka kubana nanjye kora ikofi sibyo shaka amafaranga ubundi ibindi bizazaza bikurikiraho nyine yakomeye ntabwo buri icya mbere ari amafaranga kuko uwayaguha ukaba uyafite ariko ukajya urarurira ukageza mu gitondo nta kintu kimwe amafaranga yaguha bizwa se ni bizwa ni iki ahubwo reka ngo yatunga kandi ukanabura amahoro ubushize ubwo duherukana kugenga iki narakubwiye ngo iyi nzu ari komanze ku rugi urukundo rwica mu madirishya wowe wakundana waba uraye nose wibyo ngibyo wari wabona abantu bagendana mu modoka nta n'umwe uvuga bakagenda bakava mu ntara imwe bakajya mu yindi kandi bafite amafaranga ye n'abakiriya kuko tutababona ariko babaho nyine nk'uko bivuga ngo ushobora kuba uri umukene ukagendana n'undi muntu umwe mwagenda n'amaguru ukagenda mugera muvaho muvuye mukagera aho mujya mutavuze nyine mvuga nkubwire ubundi hari ibintu bibaho ubundi yabaye ibintu bibiri ushobora kuba uri mu kintu
cyangwa ikintu cyo gikurimo ibyo yuri mu kintu no kukivamo babishoboka mu buryo bworoshye ariko ikintu cyo gikurimo nimba ari urukundo umuntu umukunda ubuvizi mu nahamanya n'umutima wawe gusa ndakwanga ndakwangara kibazo ukunda amafaranga kurusha abantu ndakunda nyine wese urayanga urabona twa gutera amafaranga none se ngaho mbwira ari kumbwiza kuri narashakanye neza na professor byararangiye professor nubundi ko arasanzwe uyu mushuti yanjye basi byiwenge nanabasura byivuza mu nyihere n'icyayi nimwe none se ubwo dukurikije uburyo yagusanze ubushize n'ahantu yagusanze wa mutunguka imbere umubwira iki umubaza iki wavuga n'iki koko ariko mama uzikiye ibyo bintu uvuze ko ari byo ngomba kumuhamagara hano kuko musaza wanjye ntago ari na byiza kugira ngo ngende muvugisha mu nzira sibyo nibyo hagarara ubanze umuganire muvugane neza imana imbabare no kuri kw'imana mama imana imbabare no kuri kw'imana icemo kwako ndumva mukumbuye kandi ni ikintu nshaka kumwisabira rwose imana imbabariye yacamo cyantaje umubashije kuvugana yego mama ndumva nanakundu uziko nanjye uciyemo mubashije kuvugana nta kibazo rwose ndumva aho bwiciye nshaka haba yayisize oya ntabwo yakatika Allo? Yes, oui! Moussa, c'est où là? Yes, oui! Professeur, où est-ce que tu es? Je suis là, je suis là. Je suis là. Je suis là. Birumvikana n'ukuri pe nanjye nyine nindi nanjye meze neza ego ku mama meze neza turi kumwe nyine nari nkutekereje ndavuga mureka basi tukuvugishe twumve n'uko umeze rega turagukumbura cyane oya n'ukuri ntabwo twakurakarira n'ukuri ahubwo na mama ngo ndabona ashaka kukuvugisha reka mbanze muguha abanza kuvugisha ego halo yewe uraho neza muhungu wanjye waho neza mama amakuru yawe ra amakuru neza yewe uracecetse pe nuko nyihanganira nyine ubu turaduceceka tugatuza tukatwajya tukakwibuka mama Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je Ah, na vous savez, c'est que je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je Ariko ari safite ama ugira reka mugusubiza aha ndabona yenda Allo Allo Nyine arakaba nashaka kugusaba ko numva nshaka gusubira ku ishuri kandi nkaba numva nshaka nyine kujya njya kubonoro yini Ntabwo wamfasha nyine nkareba uburyo nabona amashini. Yes, we urakoze cyane n'ukuri urakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha. Mana we. Urakoze cyane n'ukuri ko ntushobora kumva uburyo nkukumbuye cyane maze. Nukuri basi we nimba ubona kuza nyine bitakoroheye njyewe uzambwire basi intege nze nkusure
Gusa wareka mbareke nyine bura Imana ibarinde tuzasubira sawa sipaka dufite amafaranga ariko kazahagera cyangwa muze wagira ngo adashira hasi umva mama nukure mu muzika byemeye aragira ngo adashira amafaranga yacu ariko mama amafaranga arayafite kandi birajyaga bisezeranya ko naramuka abonye akazi azamfasha none mama Imana we arakoze cyane no kuri Imana ndeka mbikubwira se ugomba kugenda ariko iyo wishyuye neza nta kibazo duha n'icyizere cyo kuba n'ejo waza tukazajyayo tukakomeza kandi tukaragwa yisumbuye nta kibazo ndabona n'umukecuru aje Mama, je vais te faire un candidat. Je ne sais pas si tu es là. Je suis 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 allé à la maison. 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 Je suis allé à la Ako se ko mbona iyi minsi umbwiye ngirenzeho umunani ko numva ashobora kuzakererwaho ukwezi hari ikibazo mama nawe ra mama nyine ndabizi ibibazo bibaho ariko uragerageza ushakisha amafaranga ya banki ibibazo bwa mbere batwohereje umukozi wa banki byagenze gutyo none reba n'undi baramwohereje mbese urumva atari ikibazo urumva atari kubangamira abantu so birumvikana ko kuba ushobora gukererwa ukwezi ari ikibazo cyawe bwite runaka ufite ariko ubundi muri make kandi byose azanye kubaza umwana ubundi ni ikihe kibazo mwagize cyatumye cyangwa se kiri gutuma muri gushaka gukererwa icyo gihe ko tuzi ko twakoranaga neza wafataga inguzanyo ukayishyurira igihe ni ikihe kibazo mwaba mwaragize nyine ikibazo cyabayemo urabizi ko najyaga mpinga ibintu byo mu mirima by'ibigori n'utundi tuntu dutandukanye naje kugira ikibazo barabyiba imirima rwose barayisarura barayumutsa pe rero urumva ko aho naho nacitse intege bituma aho nari bukura amafaranga nyabura ubwo rero nta handi nari bukura ubwishyu nta n'ahandi nari nizeye nako muri make ubwo nicyo cyatumye hazamo ibibazo nk'ibyo ngibyo birumvikana ikibazo mwagize kiranumvikana ariko ubundi mu by'ukuri iyo ubona miliyoni twakugurije miliyoni mirongo itanu twakugurije nta faranga menshi cyane cyakora rero wagerageje urabona ko maze kurenga icya kabiri urabona ko usigayeho miliyoni cumi na zingahe baba bagerageje ariko abafaranga umuhanzi tubishyura ukwezi n'amafaranga menshi
amafaranga menshi cyane ari no mpamvu ugomba kugira avantage mu kwishyura kugira ngo tukugire icyizere. Turabyumva ariko namwe mutirengagije se ntabwo mubona kugumba kuko ko twahuye n'ikibazo kandi kitoroshye kandi mbere murabizi ko twari inyangamugayo sinabwo wa mugani mwaguca inkoni zamba. Erega buriya ikintu bita inyandiko njyewe ubwanjye ku giti cyanjye nk'umuntu nk'uko umbwiye ikibazo cyawe nakacyumvise nakacyumvise ibyo bamwe nakacyumvise ntabikora ariko ikintu bita inyandiko iyo byaje muri sisiteme banki ni ikintu ni ikintu bita amasezerano ntago ahinduka niba niba wavuze ku itariki izi n'izi ni ugushyira cyamunara ubwo ye nta gihinduka itariki n'iyi ni ukwishyura ni ukwishyura ngenge ngo mfashe umwanzuro nkanjye ibyo mwasabye nabikora ntabwo ntacyo nahinduye aho ngaho nyine nawe se ko waba wagutumye ariko nyine ni ukuvuga ngo wenda natwe reka tugerageze turebe dukubite inzira ipfusi wa mugani n'amafaranga asigaye ni ukuvuga ngo ni make nta nubwo ari makeya ni menshi turebe wenda uko byagenda. Aho no gupfundapfunda ibipfunsi kuko urabona rehereza ukuye muri miliyoni 50,000 ubona ko aha ngaha uko biri rwose unayifashe utangamo igice kimwe urashaka kugukemura ikibazo kukarangira natwe neza kuyobora n'ejo n'ejo bundi byo nahereye kare nkubwira kugira icyizere kuko ubu aka kanya ni inama ndi kukugenda ku ruhande tutari mu by'akazi ubu aka kanya nitumara ugatuje gushyira mu cyamunara uzahomba cyane kuruta kuba ubwawe wakwikemura ikibazo hakiri kare cyangwa se niba byaha gurisha utwishyure kuko twe tujya mu cyamunara uzahomba amafaranga azaguha ni make cyane. Rero ngize akabazo k'amatsiko nshaka kukwibariza ubu muri miliyoni 50,000 mwampaye nkaba nari maze kwishyura nisigajemo 16 kuko mwaze mukangurishirije inzu